Kuwa kane ukwezi kwa karindwi itariki ya 18/2024. Uyu ni umunsi wa 200 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Ngiye kuguha ikiruhuko. Uruhura umubiri, ubwonko n'umutima nta muntu uzagusakuriza. Indirimbo za Salomo 18:4. Yemwe bakobwa b'i Yerusalemu ndabarahirije. Timugakangura umukunzi wanjye ngo abyuke kugeza igihe abyishakira. Ugize igihe uvunika, ugize igihe ukora nta kiruhuko, urananiwe cyane mu mubiri, urusaku rwinshi mu mutwe, urarushye, ukeneye ikiruhuko, ukeneye ahantu hatuje, ukeneye ahantu hameze neza. Atari abakobwa b'i Yerusalemu bakurusha mu mutwe, atari abahungu b'i Yerusalemu bakwiruka inyuma, atari umugabo uguteza amakerere buri munsi cyangwa umugore. Urarushe, you need, ukeneye ikiruhuko. Imana irakiguhaye ngo ngiye kuguha ikiruhuko. Uwo mubiri wawe uruhukeho, mu bwonko uruhuke, mu mutima uruhuke. Yewe, amarangamutima yawe yongera asubirane. Urindwe uwo munaniro n'umuruho ugiranye igihe kinini. Kandi Imana yavuze ngo nta muntu uzagusakuriza. Abakobwa b'i Yerusalemu nibagira ngo bajye, ngo azabarahiza. Abihanangiriza bavuye ngo ntimukangure umukunzi wanjye ngo abyuke kugeza igihe abyishakira. Uri umukunzi we, niyo mpamvu agiye kuguha iyi break, iki kiruhuko cy'akanya gato. Uri umukunzi we, niyo mpamvu agiye gutuma umubiri wawe warunaniwe cyane ugiye kuruhuka. Uri umukunzi we, niyo mpamvu agiye gutuma ibibomborana byose mu matwi, mu mutima wawe, mu marangamutima yawe, amagambo wumva guca intege, byose bigiye gutuza kuko uruzi rutemba rutuje. Imana igiye kubigukorera, byakire. Amen.